y'icyubahiro mu episkopi akaba n'umuvugizi wa Metro Methodiste Libre mu Rwanda na madamu turi muri gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 cyane cyane abari abapastori abakristo abarimu abakozi bakoraga mu itorero no mu bigo by'itorero bazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 twifatanije n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 babahumurije mukomere kandi Imana mwene nyiri humure ryuzuye ikomeze kubahumuriza muri byose yakuba mushitsi mukuru y'icyubahiro mu episkopi turagira ngo tubereke abashitsi baje kwifatanya natwe muri uyu mwanya kugira ngo twibuke abacu baze Jenoside kureba Abatutsi muri uyu mwanya rero nagira ngo sabe umushitsi mukuru adusuhuze ushobora kuhaguruka akadusuhuza reka dusabe mu gihugu cyacu. Also this number 30 signifies the 30th year that we are commemorating in our country. Si amazina gusa bari busome ahubwo baraduha n'ubutumwa bw'icyizere nk'abana batoya tugaragariza ko ari icyizere cy'uko Jenoside itazongera kubaho ukundi mu gihugu cyacu ndetse no hanze yacyo. It's not about the names, there's also a message accompanied with it that is the message of giving us hope in our country. Turangiza muraza kudufasha kuducanira urumuri rw'icyizere rugaragaza ko bitazongera kuba ukundi twabaho umwanya bakatugezaho ubwo butumwa n'ayo mazina murakoze. And then they'll come and light the candle of hope. Umwana wa mbere yatangira turibuka banyarwanda turibuka Jenoside yakorewe Abatutsi bitubere umusingi wo kwimakaza urukundo n'amahoro mu bato turibuka Kayimba Adolphe turibuka Sembwa Jean Pierre twibuke twiyubaka twibuke bya bihe twagizemo maze twibuke impamvu twasigaye ariyo kwiyubakira urwatubyaye turibuka Seruka turibuka Bamurebe Salome twibuke twiyubaka twibuke abacu tudahemukanwa n'agahinda ahubwo duharanira Thank you.
jenoside yakorewe abatutsi turayibuka mu gihe umubare w'abanyarwanda ungana na 65% ugizwe n'urubyiruko rwavutse nyuma y'ayo mateka ya jenoside yakorewe abatutsi. Yes. Kwibuka ni igihango abanyarwanda twagiranye cyo kuzirikana amateka no kuyubakiraho ejo hacu heza. Turinda kandi dukumira ibyatubibamo ivangura irya ryo ryose, tunarwanya icyahembera ingengabitekerezo y'urwango ari nayo yagejeje kuri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Kandi ndagira ngo munyemerere tuganire ku bihe bikomeye byaranze isenyuka ry'umuryango nyarwanda. Mu mateka y'u Rwanda guhera mu mwaka w'1959, u Rwanda rwaranzwe na politike y'irondabwoko, urwango, ivangura, amacakubiri yavanguraga abanyarwanda igaheza abatutsi ikabakandamiza mu buzima bwa buri munsi, ndetse n'ubwicanyi bwatangijwe mu kwezi k'Ugushyingo mu mwaka w'1959. Indunduro rero y'uwo muteguro wa jenoside iba jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ahenshi mu nsengero z'abaporo ntabwo bagiraga aho basengera hagaragara cyane, hakeye, hatubutse nk'uko bimeze. Nabyo twabishimira Imana ibyo twagezeho nyuma ya jenoside. Umusangiza w'amagambo ati ni ibihe bikorwa byagaragaraga ko bitegura jenoside ku Batutsi. Ngira ngo ntibiza kumvuna mwakuri iki kiganiro Pastor Moses yatanze, ndasa nk'aho nkoresha bya bindi ngo biryoha bisubiyemo. Ariko twese uko turi hano hari ibintu abayobozi bica babizi, haba mu nsengero, haba mu buyobozi bwite bwa Leta. Ntawe utazi itegeko nshinga ry'igihugu ndetse n'inyigisho n'amabwiriza y'imiryango mpuzamahanga. Ibihugu byose birabifite, kuvuga kutica no mu mategeko y'Imana birimo, kubaha ibintu bya mugenzi wawe no mu mategeko y'Imana birimo. Ibyo bintu abantu bose bazi ko iyo bishe itegeko nshinga ukica amategeko, ukica amategeko cumi y'Imana harimo no kwica, ibyo byose iyo ujijutse uba uzi ko uri mu makosa, uri gukora bibi. Bakoraga bibi babibona kuko bamwe bari abantu b'Imana, aho kwigisha urukundo ngo banarugaragaze hari ukuvuga ngo nundi yumve, hari no gukora ngo nundi arebe. Ibyo ni ibintu bizwi. Kandi iyo ukora kibi uba ukireba. Pastor Moses yatangiye avuga muri 59, abari bariho icyo gihe 59 ndakeka ko atari benshi, uzi ko bavuga ko abenshi muri Afurika ndetse no mu Rwanda abarenze 60% bari munsi y'imyaka 30. Noneho hari na statistics zerekana mu Rwanda ko abarengeje imyaka
mirongo itandatu n'itanu batarengeje batanu ku ijana. Wajya hano yasanga abavutse mbere ya mirongo itandatu ari imbarwa. Tubacishamo amaso namwe murebe ni bakeya cyane. Bari muri batanu ku ijana barengeje imyaka mirongo itandatu ni bakeya. Jyewe ndayirengeje nabutse muri za mirongo itanu. Nzi byinshi. Nize ino nasengeye mu rusengero metodiste, nize mu matora atandukanye, nize mu Apollo, nize cyane mu Banyagatulika. Ariko nakomeje kuba umupolo. Nabaye mu Rwanda mba no mu mahanga nagereranya nkareba. Itabo n'icyenda yabivuze byatangiye ari bibi abantu babibona. Amashyaka aravuka nk'uko Revera Moses yabivuze. U Rwanda rutangiye gusaba ubwigenge, Ababiligi badashaka kubutanga, umwami ashaka kujya muri Amerika ariwe ashaka ubwigenge, n'ishyaka rye cyangwa ryari rimwe abandi bandi cyane ryari nari niyo nasiyonari rwandeze. Bivugwa ko bamwiciye i Bujumbura kugira ngo ibyo ni ibizwi na bose nk'umuravumba. Ababiligi batashaka ubwigenge batangira bya bindi ya politike bavuga kugabanya abantu divise pour régner, gucagagurisamo abantu, ariko bakagira aho bashyigikira. Umwe akamuha umupanga n'imbunda, undi bakamwambura n'agakoni yari afite. Nibyo byakozwe amashyaka ajyaho, kandi amashyaka ashingiye ku bwoko. Ibyo cyari ikibazo. Inari ntabwo yari ishingiye ku bwoko, hariho n'abashefu bavangavanze, ariko hajyaho paremehutu, ishyaka rya paremehutu, murumva. Hajyaho aprosoma, association pour la promotion de la masse, uko babyitaga iyo gihe masse, kwari ukuvuga abahutu. Nge nari muto ntabwo bimwe na bimwe nabitangamo ibitekerezo bihagije usibye ibyo namwe abakuru muzi, ariko icyagaragaye batangiye abayobozi aho kugira ngo barinde abaturage. Ubundi ubuyobozi burinda abaturage n'ibintu byabo. Abihaye Imana nta moralite nigisha, nta etike, bagomba kwigisha urukundo, gukundana n'amategeko cumi y'Imana barayazi. Icyabaye ni iki? Abenshi bayobotse inzira mbi, inzira y'ibyaha, inzira y'amakosa. Ndavuga benshi kuko nkuko mujya mubyumva ndetse no muri 1994 hari abandi bagiye bakiza abandi babafasha. Kwibuka ni ngombwa ku byiciro byose, ariko bifite umwihariko ku matorero n'amadini atandukanye, cyane cyane ko nk'uko bizwi muri Jenoside yakorewe Abatutsi, amatorero n'amadini nayo yagaragayemo mu buryo butandukanye, cyane cyane ko hari n'abanyamadini bagiye bagaragara mu bikorwa byo kubiba urwango ku Batutsi, ariko no kwijandika mu bikorwa bya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko no mu rugendo rumaze imyaka mirongo itatu mu kongera kubaka igihugu, cyane cyane nyuma y'aho Jenoside ihagaritswe na RPF Inkotanyi, nanone amadini agenda agira uruhare mu bikorwa by'isanamitima ndetse no guhuza Abanyarwanda, nacyo rero ntitwabura kukivuga. Iyo rero idini cyangwa itorero rifasha umwanya nk'uyu nguyu wo kwibuka, bitanga ubutumwa bukomeye, cyane cyane kuri rwa rugendo navuga rw'ukongera kubaka ubumwe n'ubudaheranwa by'Abanyarwanda, ariko no kongera gutanga ubutumwa ko ibikorwa by'amadini n'amatorero bikwiye kuba koko ibikorwa byo kubaka ubumwe, kubaka urukundo,
mu bayoboke babo no mu banyarwanda muri rusange cyane cyane ko ari cyo nubundi basabwa nkabaro navuga ko na abangaba babateye intambwe ni ibikorwa byiza rwose dushima nka leta ariko bikwiye gutanga ubutumwa bwagutse ko uruhare rw'amadini n'amatorero mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside no gutinyuka kuvuga ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi cyane cyane ko baba bafite benshi babatega amatwi banabakurikiye ni uruhare rw'ingenzi ndetse ikindi twakongeraho ni uruhare rukwiye gukomeza kugaragara rw'amadini n'amatorero mu kwigisha abakiri bato amateka cyane cyane amateka ya jenoside yakorewe abatutsi kandi mu buryo butagoretse cyane cyane ko turabizi ko urubyiruko rufite inyota yo kumenya amateka rero niyobokamana rikwiye kugira uruhare cyane cyane ko urubyiruko bari bamwe mu baba bari mu madini n'amatorero nitwa Samuel Kayinamura umwepiskopi w'itorero metodiste rero mu Rwanda aba na perezida w'inama ya protestanti Rwanda CPR inama ihuriramo amatorero y'abatestanti mu Rwanda uku kwibuka ni ku nshuro ya 30 twibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda iki gikorwa twagitangiye nyine ku ikubitiro igihe nyine igihugu cyashyiraga imbere mu kwibuka ntabwo twazuyaje ntabwo twatinze kubera ko ndetse hangaha twibukiye ku cyicaro cy'itorero metodiste mu Rwanda kuri uru rusengero twagize ibyago mu rusengero hago bantu bari baje gushakiramo ubuzima gushakiramo umutekano inzu y'Imana nicyo bivuga abantu bayihungiragamo bakabona umutekano bakabona ubuhungiro ariko siko byagenze muri 94 mu kwezi kwa kane bayihungiyemo bayigwamo ni kimwaro ku matorero ni soni gusa dukwiye kumarwa no guca bugufi tukihana kandi ibyo dushishikariza bijanditse muri jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'abayirebereye tubashishikariza guca bugufi imbere y'abacitse ku icumu rya jenoside bagasaba imbabazi niko kubomora ibyo rero twabitangiye kandi bigeze kure ku buryo mu maparuwase yose y'u Rwanda habamo kwibuka kandi hagatangirwamo ubutumwa bwo kuvuga ngo jenoside ntizongere kuba ukundi kubyerekeranye rero n'urubyiruko nirwo rwinshi koko muri statistiki z'igihugu 65% n'urubyiruko mu matorero niko bimeze nirwo nibo benshi tubugomeza kubashishikariza kukura neza kuko bafite n'umugisha bakurira mu gihugu gifite ubuyobozi bwiza tukabigisha amateka tutayaciye ku ruhande tukababwira jenoside ububi bwayo tukababwira gukura rero barwanya icyakongera gutanya abanyarwanda nibwo mwabonye ko abantu ubungubu nibo dushyira imbere nibo bacanirwa urumuri rw'icyizere nibo basoma amazina y'abazize jenoside icyo gihe bariga bakamenya ngo ibi byabaye kuko ni iki mateka rero tukabigisha gukura neza no kubaho neza mu bumwe buhuza abanyarwanda kugeza uyu munsi turacyashaka statistike nyakuri ariko abapastoro bo turanabaza umubare nta nubwo twari dufite benshi cyane n'abapastoro bagera muri 6 bishwe mu gihe cya jenoside ariko hishwe abakristo benshi hishwe abanyeshuri benshi n'iki kigo cy'amashuri dufite ahangaha hafi cya Kinunga harabarimo n'abanyeshuri bakiguyemo hirya no hino mu itorero metodiste ikorera mu Rwanda hose imibare turacyayegeranya ariko dufite rwose abantu benshi twibuka kandi tubibuka muri za paruwase zose ubutumwa bukwiye gutangwa ni ukugaruka ku isoko y'ijambo ry'imana buriya ijambo ry'imana bibiliya irimo ijambo ryiza ni ijambo ry'urukundo ni ukugaruka ku rukundo ni ukugaruka ku isoko aho batubanjirije batatiye twebwe twakosora tukigisha cyane cyane gukundana nk'uko itegeko ry'imana rivuga ngo mukundishe uwiteka umutima wanyu wose n'ibindi ariko mukunde mugenzi wanyu nk'uko mwikunda niho tugaruka tugashingira kubana neza gukundana kivandimwe icyo rero twababwira ni uko dufite
n'abantu bagize ubutwari turabafite bakeya bagize ubutwari barinzi b'igihango ubu nibo bigisha abandi rero ko habandi basitaye hari abantu bashobora guhagarara bagahagarara neza mu rwo rukundo dukomeza kwigisha icyambere kidutera imbaraga nk'urubyiruko abahagaritse jenoside yakorewe abatutsi inkotanyi bari urubyiruko abenshi n'abayikoze bari urubyiruko rero igihe nk'iki ngiki abahakana n'abapfobya babikora kuri social media aya mateka ni ikintu gikomeye cyane kuyiga kubera yuko tutayamenye amateka ashobora kwisubiramo ni byiza rero kugira ngo tumenye aho u Rwanda rwavuye bidufashe kumenya aho tujya tubera imbaraga zo kumenya aho twubakira u Rwanda rwacu twifuza muri iki gihe abakristo barengaga 90% n'uyu munsi statistique ivuga imibare irenga 90% iyo rero tuba twari dushyitse jenoside ntabwo yari kuba twarapimwe rero dusanga tudashyitse icyo dukwiriye ni uguhora gusa duca bugufi cyane cyane imbere y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi tukabasaba imbabazi dukwiriye imbabazi gusa nicyo cyonyine cyadukiza nyakubahwa muyobozi mukuru muri uyu muhango twibukiye haguye abantu batari bake bari baje ngo babonere ubuzima bahabonere ubuhungiro aha kuri altari ahagaburirwa ijambo ry'imana hagatangirwa isakaramentu ry'igaburo ryera mu rutambiro rwera hamenekeye amaraso abahageze nyuma gato jenoside imaze guhagarikwa basanze ibimenyetso simusiga basanze amaraso n'ubu ngubu iki gisenge cyari cyarashize kuko bagiteye amagrenade bararasa iyo ureba rero usanga hari ibisigisigi n'aya masharupante y'ibyuma usanga afite ibipimagure by'amasasu na za ekara n'ibindi habereye rero amarorerwa kandi ahamenetse amaraso atariho urubanza ayo maraso ahora ataka mu byahishuriye Yohana ijambo ry'Imana igice cya 6 umurongo wa 9 kugeza ku wa 10 harabivuga nubwo uyu wabonye iri yerekwa atari jenoside yakorewe abatutsi yari yabonye n'abari bahowe Imana ariko aya magambo reka tuyitize umwana w'intama avanaho ikimenyetso cya 5 nuko mbona munsi y'urutambiro abantu bapfuye bishwe bahorwa kwamamaza ijambo ry'Imana no guhamya iryabyo bavuga cyane barangurura ijwi bati databuja wowe muziranenge wowe munyakuri uzageza ryari ko watinze gucira urubanza abatuye isi no guhorera amaraso yacu bamenye abantu baramenye ko hari umugore ugeze iwe baraza igitero baramusanga basanga karahinda umushyitsi mararira kajegeje bati muduhe pasitori atari ko uyu kwe yapfuye ari nyakwigendera n'ubundi ubu murabishwa n'iki murabona ari bubeho aratakamba abona baramutse baragiye ati ngaho na aze kugwa n'ahandi pasitoro agira amakenga aravuga ati barajya kubwira abandi n'ubundi baragaruka nibatanagaruka n'ejo bazagaruka nk'uwo mu kajoro mu mugoroba pasiteri yegera inama ajya munsi y'urugo mu rutoki aracukura ahantu afata aracukura noneho niba ari imitumba yahanze ntawe ubizi azana ubutaka yacukuye yarenzaho wa mugore amukura mu nzu amujyana kumuhisha ahandi mu gihugu ko kuko byakavuzwe interahamwe ziba zisusaho ziragaruka bati wa muntu ati wa muntu se ntiyara yapfuye muze mwereka aho naraye muhambye ajya kubereka hahandi yacukuye igitaka kiracyashyushye ati muzi nabona yari kubaho dore naraye muhambye hanyuma hagati aho rero baragenda
ashaka ubwato ari hafi y'ikigo niko yagendaga abakiza aramwambutsa ajya ku ijwi abaho. Ubu ni umubyeyi yarabyaye umwana, bahoze bambwira ko umwana yabyaye nyuma umwe arangije mu ishuri rya Kadete hariya ejo bundi. Ni ingabo y'igihugu. Ntago biba byoroshye cyane cyane kubacitse ku icumu, ariko no ku Banyarwanda muri rusange, kubera ko aya mateka tuvuga iyo tuyabwira abakiri bato, ni amateka afite abayabayemo kandi yatugizeho ingaruka mu buryo bugaragara. Ariko nk'uko abavuze mbere bagiye babigarukaho, ntago jenoside izongera kubaho mu gihugu cyacu, kubera ko nyuma y'uko inkotanyi zihagaritse jenoside habaye amahitamo y'ubuyobozi burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ayo mahitamo rero nayo gushyira imbere ubumwe bw'Abanyarwanda. Jenoside yakorewe Abatutsi kandi yarateguwe, ntabwo ari umugambi washyizwe mu bikorwa utunguranye. Ubuhamya bwatanzwe n'abavuze bagiye babigaragaza. Niyo mpamvu rero iyo twibuka twumva bwa buhamya bugaragaza ko kwica Abatutsi bitari impanuka, ahubwo wari umugambi wateguwe ndetse ushyigikirwa na Leta yariho icyo gihe. Ingengabitekerezo ya jenoside yarakwirakwijwe inashyigikirwa na politiki mbi. Politiki ubundi yakagombye kuba ishishikariza abantu guharanira ibyateza imbere Abanyarwanda. Ndasaba rero buri wese uri hano ko kwibuka bitagarukira hano uyu munsi nk'uko nabivuze, ahubwo twese dukomeze kwitabira ibikorwa byo kwibuka nk'uko nabivuze bikomeza mu gihe cy'iminsi ijana, ariko bitanagarukira aho ngaho kuko duhora tuzirikana bacu. Nka government y'u Rwanda tuzakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo imibereho myiza yacu y'Abanyarwanda, cyane cyane by'umwihariko abacitse ku icumu, ikomeze ibe myiza, kandi ibyo tuzabifatanya. Ndabashimiye rero, dukomeze twibuke twiyubaka. Thank you.